Nabuze amafaranga kumujyana ku mugo. Pardon papa. Nabuze amafaranga kumujyana kwa muganga. Sati mujyana bishatu yaratwamambika Pampex ni yuzura turamukura muto. Bari bamusezeye ndavuga nawe unajyana umuntu mu rugo gutya. Njyewe se amfiriyo. Mu mugumane nakira. Nzamujyana barabyanga kandi abandi bakambwira ngo nagumari ashobora kuzana bisebe kandi biba bisebe njyo bitinza abantu mu bitaro nikavuga mbasi ndakira ibyo imana izama tuganye imanukane mu rugo nanye mukomeze kunsengera gusa nanye nagari njyewe ni imana gusa njyo yanshyizeho mbaraga nanye nago nayirata mu bantu ko njyewe ni imana nanjye yanshyizeho mbaraga kubera umuntu wapfukiye amaraso mufitanye amaraso mwavanze amaraso nago wamusiga kuriya tu nshuti za Afrimax TV basuje kandi nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite uyu mwaka uyu munsi twari kugakorera mu Gasyata mu mujyi wa Kigali aha turi twasuye umuryango urimo umubyeyi urwaye n'umubyeyi maze igihe kinini arembye ndetse ku rwego rwo hejuru kuko kuva yabyara yahise ajya muri koma uyu munsi aryamye mu rugo yuzuyemo amasonde ntabasha kuvuga ntiyumva ntagenda murumva ko n'ubuzima buturushye turi kumwe rero n'umutware we ni tugiye kuganira muri aka kanya atubwira ubuzima babayemo ndetse n'uburwayi bw'uyu mubyeyi uko byamugendekeye papa mwiriwe mwiriwe amakuru ni sawa meze neza meze neza gahoro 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 witwa nde njye nitwa Bahati Kazigi Kazigi bantu benshi banzwi ku zina la Beate Béaté, bifitse kuvuga Bahati. Bahati, ok. Bahati Kazigi. Kazigi. Iryo zina ni rishatse kuvuga iki? Ni izina niryo babyeyi banyu bambiye banyise. Bahati ni mahirwe. Kazige ni izina ya papa wanjye wambyaye. Ok. Hanyuma umudamu yitwa gute? Umudamu wanjye bamwita Mutavunika Dorsel. Dorsel. Hanyuma Dorsel. Indi azwi ku izina rya Dudu. Dudu? Dudu. Niyo bantu benshi bazi. Muziho. Hanyuma yarwaye ryari amaze ikinga n'utarwaye? Mbo ubu ngubu amaze imyezi 9 na minsi 10. Nimisi cumi. Ameze kuriya. Ameze kuriya. Hanyuma byaje gute uburwayi bwe bwatangiye gute? Mbo nanje nanje byarantunguye. Twari kumwe njyewe nawe n'umwana umwana wacu wa mbere turi mu buri turyamye nijoro aravuga ngo amvishe ibise biraje kumva ibise biraje ntabwira ngo yangane imana iratufasha turindire kwanza mu kitondo turebe ukuntu hantu turi busige umwana nikwerekeze ku bitaro aravuga wapi biranga biranze byanze gutyo turabyuka turagenda tugeze sheshka baratubwira ngo wapi kwanza tumusubize tena mu rugo nabiraga hafi ya kubyara turamusubiza ngo tugende dukora siporo kwanza igende umwana agende anani kugira ngo aze kubyara neza turasubira mu rugo dusubiye mu rugo turecyara biranga pe biranze kwanga ndambira ngo kwakubera kwa muganga batubye ngo tugende na maguru tugende tugere ku bitaro tugezeyo turahura mu nzira turora mugore mugenzi we bamwita Clarisse tabira Clarisse njyewe reka ngene ngumane umwana kubera ari wenyine kumanwa simbizi niba umukarabya ngiye kumukarabya nirebe ibindi njyewe nabaza kubasanga nabyara uraza kumbwira ati mbo waragenda na Clarisse gutyo yari saa 10 z'umugoroba tugeze la freshere indera mfata cyane arabura kunoya kugenda umuntu wabonye umuntu mugira neza abagore bamwe batatu baraza barasakuza ari voiture ari kiyemo mugabo aratubwira ngo twinjire ngo aratugeza ku sehashka turagenda turamusigari ngamusigana n'umugore ngamure nabyara ngamusubije sehashka turamuza ari ku sehashka kumuhima turamujyana nikavuga ngo reka ngere nzane imyenda ye ngere ngabasigari bigeze saa 8 z'ijoro mudamu nikagenda kubera ko kiyagiye yari covid na modoka zagendaga cyane nikagenda nikabijyana nikamushyira abe nikasubira atera mu rugo yigeze saa 8 baramamagara ngo bagiye kumubaga bagiye kongera kumubaga ndavuga bagiye kumubaga basi nkavuga basi nakundi ko ibyo imana yatuhereza ni ibyo tu ako usinye gusa kubera nanjye nabona sigaye umwana gutya mwezi masa mbo
ana ura mudamu ura mumugenzi wenge yasinye aragerayo arasinya nyuma arabyara bamubyaze atamamagara ambira ngo umwana yavuyemo ariko mama we agumye mu musare dope umwana bamujanye mu mukuveze bamujanye mu kuveze kuriya nitavuga sawa de kanze atambira ngo nyereza amafaranga ku telefone yawe bara tusaba byumbi 10 yana ndamwereza byumbi 10 ngo byakugura niba nikoka niba nibiki niba nibiki simbizi buke nagezeyo batubira kwanza amashereka yabuze tugomba gushaka le français ni genari yani kagura le français nje kugura le français nikashirara ku bitaro mbo mama we arava mu sal dope yavuya mu 12 yavuya mu 12 re baramushira mu kitanda eza kumana bamushira ku kitanda kiyari ya museyashka nikaza nikamubira felicitation mwaravuganye tavuganye nikasubira aho tena nikagenda kubera ngiye kushaka yena kazi yari afite ngiye kugenda nkashaka kakilaka niwe kubita kakilaka amafaranga nibona nikaza nikamugura mu kana kiya giye sasa ya saa sita nagarutse saa kenda arambira ngo nagenda nkagura ifi na birayi kugira ngo bamugurane bamukore boilo barabiko bakubwira yewe nyine yabishakaga niba bishakaga yarabigusabye yabinsabye nibizanye nkagenda nifite mugoro wa grand frère atuye hano ruguru yagiye aragenda arabiteka nkagenda njye naje nije kubifata biba byo ura mugoro wa grand frère yavuga ngo eh nagwari burare hariya mugenzi we nyorarari nigeze hariya ntamweza bira byo bamaye aramerekeza pe ka uruga urambira ngo ngene witegure inzu ejo tuzavamo mama ye nigiye mu rugo sakuriya nimusize neza yageze saa 8 z'ijoro baramamagara ura mugenzi we yamucitse ura mugore nayo nago yagiyeyo nanje nari navuye baramamagara ko umuntu yarembye cyane ngo urebe mugore wagiye gufa agiye gufa ko namusize ari muzima yaguherekeje kandi yamerekeje avuga ngo yaga mbo nitangiye na kubera kiyagiye kugera ku seyashika yari bikomeye cyane nubwiye n'amaguru nijoro seyashika kumuhima kumuhima nigiye nari mvuye Kimisagara nikava mu Kitega nikagenda n'amaguru kagerayo nigiye nangije kugerayo nari bingasenga mugore amaze nakuvuga nabiga barimo kumushyira mu masonde sasa na kintu avuganye kumureba gucyo turagumariya nitama saa 10 za mukitondo kamagara ura mugore wa grand frère ngamira ngura murebe ibintu wakoze niba kuno wasize mugenzi wanyu ankoreba ibintu bya mubayo araza baje na mugabo baje ngo nibani ma saa 3 za mukitondo niba wansanze hariya barasanga tunyimo nyimo kuyirebera gusa batubira ngo byabananiye tushake kuno tuishura facture na tuishure byimwana byose tugende batureze na tuishure na ambulance yose kuri nanje byarantunguye tu mafaranga nari mfite ngo nari navuze ngo nya ya kumuvana mu bitaro yose nari mfite plus de 50,000 tukishura ariya na mwana bakamweza kitanda ruguru kuseyashika na mugore nabo bakamweza gitanda tugeze sa seyashika mu mugi barapima kukangura wapi twageze saa 8 za kumanwa turava mu nani handi mu koma mu yababyaza muri jeneko kanyo jeneko ari yanako birabananira pe byabananiye twasubiye turagenda muganga wumwe aravuga ngo arazara nyongorera ambira ngo ewa yangane twe turavura ko imana njyo ikiza ndega tumujyane hano tumujyana njyo bari espere kutusumba bari ejuru yacu tumujyanyeyo ako komeza usenga imana iza kufasha anjyo kuriya turagenda museshka seshka turamaramo muri swe yamaze mu mezi atanu twageze mu kwezi kwa munani turava mu kwezi kwa 12 male 17 kubera njyewe bari bamusezeye ntavuga niwe unajyana muntu mu rugo gutya njyewe se yamfiriyeho mumugumane nakira nzamujyana barabyanga kandi abandi bakamubwira ngo nagumari ashobora kuzana bisebe kandi biba bisebe njyo bitinze abantu mu bitaro nikavuga mbasi ndakira ibyo imana izama tuganye imanukane mu rugo turaza mu rugo tugenda tugakora kontrole après demo turagenda ariyo bagakora kontrole ako ubungubu kabisa nanjye nari ngeze hano nanjye imitsi itangiye kunaniwa pe hano nari ngeze hano nigifite imyezi y'abandi
meza tano inzu umutipe ya jamfasha arigieni gula vya kumusigira vya kurja soni zikanyicha nanje na kazi mfite na yemu nashobora kumama garango vya tangu nafate giumbi vya gina kamugura ifi tika itogosa arimundi mubia ya noruguru ya tufashije na blender ile blender nyo tulaguma tusia sasa kuria na kungu kwa geze ya no kajinanisha kasaba pastere wakajawa nsengira njo umunsi njo na wanyo wabia yuaje barimo kuandika wano kueleza mananu masplanet mamutikere njo na mbiyango na mbiyamu bie konjo ano nimeze nabi nifite mu rugwayi hano baravuga ufite mu rugwayi ndavuga ufite mu rugwayi kana uze munjana mu buzima hano azajya mfasha basi akajandebera niba afite muriro cyangwa akumpimira niba na malaria arwaye ndio babyeyi baraza baramfasha bamurebye nabo bagatangira kurira ndio bakonzi bakoresa vugi ubuvuzi bugizi ne umuraje ariko mama ari ama bibiri ngene nimugurira ifi nyana ninge kumugurira nyo bamamagaye ko muaje sante nitangiza hanyuma kuva muvuye kwa muganga mu kwa 12 ubona agenda amererwa gute mo kuva tovye mu bitaro kubera mu bitaro twavuye batu hay ameze nga murambo ameze kwa murambo kubera umuntu atavuga atanyeganyega tukamuterura kuriya tukamushigariya tukajya tumukorera ibintu batusabye nikajyanye mweza miti bakanyereka kunuza jya mutera inshingi byose njyo nibikora tu mutera inshingi ninjye nyine buri munsi nyuma masaa 12 ngoma kumutera inshingi hanyuma iriya sonde na hadyo ahumekera byo uzi kubyitaho ku buryo mubigirira amasuku neza njewe mbo kubera nanje nago bari kuza mu muwa nibyemere batanyigishe ku nibiko kariya kanuza kare kamwijosi niko ayo hamwe kiramu kariya na gorora dira bimwanda bisokera ari bifashemo tugomba kufata après 20 minutes turakauza tukabisoramo kugira ngo aho mekeneza nari kunu tuvana ya mabande nikanagura bama eseru mwinza jenye anagura ingashira uzindi mabande nizi shira umugenzi wanjye arigiye anzani ya tu mja kugura izindi ni turagura byose ni kugura tu yose hao ikindi sonde ya hasi yari vuyemu kandi amafaranga mfite pe Harisonde yagarika sasa ndio twayibuze turakora ikintu bitukuri nani turagenda turasaba amasashi ana ruguru ndio tumusasira tu kuyikoresha iyo sonde bisaba ngahe bagiye kwa muganga bo pardon nabuze amafaranga kumujyana kumugwa Pardon papa. Abuzima fanga kumujyana kwa muganga. Sete mu gihe cyatu era twamambika Pampex ni uzura turamukura muto. Hanyuma hari abakoraga batubwiye ko baguhagaritse akazi byagenze gute. Mu. Ariya twari tufitanye contrat ya kumemba ku kwezi. Ako nagize bibazo aravuga ngo azajya tukoresha ku pourcentage kandi nari na contrat twari dufitanye na ya pourcentage tufitanye dufitanye contrat ya salaire sasa kuva yabinduje kuriya ndavuga ntabwo nagumana mu rwanyu ufite na stresses zanje nikabaho nikahitamo kubireka tu ako mukiyama amagara ngenda ngamukorera ngafata mu kiyo gihumbi ngaza nkamugurira kumuhereza kubera kenshi akunda kugura amahara social cyane nyo nkagenda ngamugura amabetera Kuva mu kwa muhirutse muri controle ryari mu teruka muri controle mu kwa gatanu basanze ameze gute mbo na kintu bajya batuye bo baraza baramureba bagatumbaza ukuntu njya nimutera gusa basi biriya tu hanyuma yabaye kuri yamaze kubyara umwana yagiye muri kuveze yaje kuvamo umwana yavuye muri kuveze tuviyara kusashika tukamujyana tu bagatubwira ngo tumugurire tunani mbese bamukuramo ubu ameze gute mbo numubona na sante afite neza kubera na mama we bari kumwe kandi ari mu cyaro nabiyaciye gutyo tubase nakubona ikintu yagiye mu cyaro kwande kwa mwabukonje ari kwa nyogokuru we urubyara madamu ujya uvugana nabo mbo akenshi
tujya tuvugana pe tujya tuvugana pe ndameze neza na ejo tuvuganye na mukobwa wanjye wa mbere hanyuma umunsi kundi hano ubuzima bwanyu bumeze gute mubayeho gute none no murwayi nta kazi uko ngo tutubona mbo tufite mushuti we ndio aha atugemurira amata ya kumongera mu gikoma kugira ngo tubabeho uyu mama hano mama pastere ndio nateka inyama agiye nsanga yanshiriye ibiryo hano nikarya gutyo abaturanyi nibo bagufasha sasa ariye masaxi mazi ariye tubura amazi ya kunyo ya kumoreza mu rugoye ndutura ari mu type umwe ni karani tu ye azato katubira ngo azajya tufasha akatuvomera ku buntu ku mafaranga ayitu imana ibaho umugisha bose merci hanyuma nk'icyifuzo cyawe dusoza urumva ari iki wabwira abadukurikiye muri aka kanya ibintu nababwira ni kumfasha gusa ni kumfasha nanjye ndebe kandi niba madamu yanjye azakira kwa muganga bakubwiye ko hari icyizere mbo azakira kwa muganga ari muganga w'umwe w'umubyeyi ibyo yambiye ngo ewana biratinda ariko biraza shyiramo kuraje hantu ugejeje ugeze hafi ya kukira ntabwo nanjye mfite icyizere ko azakira ubona impinduka zigaragaza ko azakira menshi cyane kubera kuva yamaze imyezi atanu yiryamiye gusa bakatumutuhereza nabo akamaze n'imyezi abiri mu rugo ameze gutya ariko ubungubu asigaye ahindukiza wenyine akaboko kamunyu nakataratangira gukora neza ko ntabwo bazimo nimo kumubona nimo kakoresha gushimira ubutwari bukomeje kugira ukita ku mudamu wawe kandi Imana izabiguhembera hanyuma nshuti za Freemax TV mwese mukomeje gukurikira nk'uko nababwiye twasuye uyu muryango harimo umubyeyi urwaye urembye cyane ngira ngo namwe amashusho yabibahaye umupapa niwe umwitaho wenyine ntawabura kumushimira ubutwari yagize bwo gukomeza kuba hafi y'uyu mubyeyi iminsi yose nta n'akazi afite hari benshi bijya binanira hari benshi bati ngo bakirukanka hatarimo n'ibibazo bikomeye gutya ariko we yarahabaye kandi n'uyu munsi aracyakomeye wagira icyo amurusha rero wagira uko Imana imushoboje kurusha uko we ameze yamufasha kugira ngo ubuzima bukomeze babashe no gusubira kwa muganga nk'uko yabivuze hari amasonde amwe n'amwe yacomotse kugeza umwanya abuze uko asubira kwa muganga ngo basubizemo no kwita ku murwayi munsi ku wundi nta kazi afite n'ibintu bitoroshye hanyuma papa hari umuntu ushobora kugukenera kugufasha kukuvugisha kukuganira no kugusura watanga telefone ku buryo yakubona njyewe nakibazo kabisa nakibazo 078 078 37 21 21 192 192 urakoze cyane kandi turagushimiye ukomeze wihangane kandi Imana ishobora byose yego nanye mukomeze kunsengera gusa nanye nagari njewe ni Imana gusa njye yanshyizeho imbaraga nanye nago nayirata mu bantu ko njewe ni Imana nanjye yanshyizeho imbaraga kubera umuntu wakufitiye amaraso mufitanye amaraso mwavanze amaraso nago wamusiga kuriya tu urakoze cyane nshuti za Freemax TV kino kiganiro tugisoreza ahangaha tubashimira mwese mu bantu umunsi ku wundi kandi mwe kukira ibiganiro tubagezaho mukabigiramo n'uruhare mufasha abantu batandukanye mu buryo butandukanye Imana igisubizaho mukura kambashimire ku bw'aka kanya njye mwari kumwe ni Ngabo Jules Jean Pasteur